Ni mabukwe tuvugana. Ni data buko. Oya. Ngo ndi kuvuga nabi. Oya mva nkubwiza ukuri reka ngiye nkubwiza ukuri. Umukobwa wanyu nimubonaje ibyo nibibatungura. Nimumubonaje rwose ibyo nibibatungura. Ngo yakoze iki? Ariko reka ngiyewe nje. Urumva n'icyuya cyose mvuga ati ndabyiteguye ngiye kugifata. Urumva ninza nkibure. Ntabwo nzi ko umukobwa wanyu ateye gutyo. Ngo wemereza amabukwe tuvugane. Ngo nta no gusuza nsuza iki umukobwa wanyu yanyoroheye. Reka mbabwize ukuri. Ngewe ubu tuvugane. Nimumubonaje nibibatungura. Reka mbabwize ukuri ngewe ngiye kumwirukana azi. Ariko ibaza ari nkawe. Ngo ni mabukwe. Mbabarire kuba mvuze nabi ariko mbabarire sinahisabye. Warunzi neye gutya. Ngewe nze nyishake nyibure. Nze nyishake nyibure. Ngo ntago muri kukimenya. Ni igihumbi yene nashize munsi y'akabati na mwere peti imitsingi zikonje. Aho yarakamwe no kunesha n'umutwe mbakupe ngewe. Amugoye umuntu uri nk'umwana wawe igikoma bya kugenda cyane. Byora kuva kera namye ninya kurongora. Ariko uko ngenda nkura natekereza ko bizamba nkumva gahinda karanyishe. Umugabo ndanirwa kurongora aho guhe bazakubita amato. Ariko reka nkubwize ukuri nukumbwiye. Ubwo niyo nama warungiriye. Amatovu bazayakubite so na se wanyu na nyogokuru wambwa wamushenze reka na nigendere. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari wambwa